bapima bakabura uburwayi. Hari abaganga basanzwe nabo ngo bazi gusuzuma, bamwe bakavuga ati ni uburozi. Ariko icyo gihe twari turiho mu buzima bukomeye, no kubona icyo kurya bigoye. Ni icyumweru nywa amazi gusa kugira ngo boze mu mara. Nari ndwaye indwara bita nabwo naguye hasi umutwe agace k'inyuma karangirika cyane. Kuba ndi umugabo mfite umugore mfite abana bakarya, abana bakanywa, abana bakambara, bukira bugacya. Rero umuntu yibutse iyo mirimo y'Imana afite uburyo bwinshi bwo kwishima. Reka twongere dushimire abakunzi b'Urumuri TV bari hirya no hino badukurikiye. Turabizi yuko muri benshi, abari mu Rwanda, abari mu bihugu bidukikije, u Rwanda, Congo, Uganda, n'abari hanze y'umugabane wa Afurika. Turabizi yuko muri benshi. Imana Data wa twese ibahe umugisha, mudutere imbaraga, mu nyunganizi muduha mu gukurikira ibiganiro byacu. Turabakunda cyane. Njyewe nitwa abari kumwe Azarias, ndabashimiye yuko mudukurikiye. Utarakora subscribe ku Rumuri TV, kora subscribe, sharing ndetse udushyigikire mu buryo bwose kugira ngo ibi biganiro bikomeze gutera imbere. Nakibaza ngo uyu munsi tubazaniye iki, cyangwa se tugiye kuvugana iki kuri kamera y'Urumuri TV. Nifuje yuko uyu munsi twaganira ku mbaraga z'Imana, twaganira imbaraga z'Imana. Hari igihe Satani ajya dushuka, hari igihe Satani ajya dushuka tukibagirwa imbaraga z'Imana zikorera ku buzima bwacu. Nyamara kugira ngo tubeho, burya hari ubutware bw'Imana buba bwahabaye, hari ukuboko kw'Imana kuba kwagaragaye ku buzima bwacu kugira ngo tube turiho none. Wenda nabaha urugero, iyo ubonye uri muzima kuva ku itariki ya mbere ukagera ku ya 30 cyangwa ya 31 z'ukwezi, utangira kubona ari ibintu bisanzwe. Ukwezi kumwe gushize, amezi abiri agashira, amezi atatu agashira, ubona ari bisanzwe. Ariko nyamara burya hari imbaraga z'Imana zikomeye zabaye ku buzima bwacu kugira ngo uyu munsi tube turiho. Muri make navuga nkanjye ku cyanjye giti, hari igihe nagize indwara, ntabwo nari nzi yuko ubuzima bwanjye bwakomeza kubaho. Icyo gihe ryabaye itangiriro ry'ubuzima bwanjye, niko navuga. Kubera yuko iyo umuntu akize avuye mu burwayi bukomeye, aba abona arokotse urupfu. Ariko iyo birangiye atangira kumva ari ubuzima busanzwe. Icyo gihe nafashwe n'uburwayi, ntangira kuribwa mu nda, njya kwa muganga usanzwe ku kigo nderabuzima, bapima bakabura uburwayi. Hari abaganga basanzwe nabo ngo bazi gusuzuma, bamwe bakavuga ati ni uburozi agiye gupfa. Icyo gihe nararwaye, banjyanye kwa muganga baravuga ngo iyo batindaho iminota mike nari kuba napfuye. Icyo gihe ndabyibuka, nubwo nari ndwaye gutyo, twari turiho mu buzima bukomeye. Hari igihe urwara wenda hari ibyo kukurengera, umuti ushobora kuboneka cyangwa se bakujyana kukuvuza bigashoboka. Ariko icyo gihe twari turiho mu buzima bukomeye, no kubona icyo kurya bigoye. Hari igihe abantu bajya babaho mu buzima ku buryo no kubona ibyo kurya biba bigoye.
Wenda abantu bakunda kuvuga bitewe nuko bari kuri kamera cyangwa se bari kuganira n'abantu bagashaka kwigaragaza kabababaye cyangwa babayeho mu buzima bwo kurema amateka atarigeze abaho, ariko abanzi bashobora kureba iyi video barabyibuka twabagaho mu buzima no kubona icyo kurya tubanza kujya guhingira abantu kugira ngo tubone ibyo kurya. Noneho uribaza umuntu uhinga ujya guhingira abantu kugira ngo abone ibyo kurya, uribaza igihe yarwaye ku rwego bamujyana mu bitaro bikomeye, ugasanga ari ikibazo kiba gikomeye cyane. Icyo gihe rero nararwaye ku rwego rukomeye, bantegekaga kunywa amazi kamara igihe kingana n'icyumweru unywa amazi gusa kugira ngo boze mu mara. Nari ndwaye indwara bita tifoide y'umumara, niyo nari ndwaye icyo gihe. Abantu benshi barapfuye mu bitaro nari ndimo, ariko njye Imana irahankura. Icyo ni kimwe mu gihe navuga nakibuka cyo gushimira Imana. Ntabwo ari ibihe, ntabwo mvuze ko ari cyo gihe nashima Imana cyonyine, ariko Imana yabaye ku buzima bwanjye, Imana yarahabaye. Hari ikindi gihe nabwo naguye hasi umutwe agace k'inyuma karangirika cyane, banshyiramo indodo. Ubuzima wenda byashobokaga ko butakomeza kubera ko hari abajya bitura hasi, yagwa hasi ubuzima bugahita burangira, ariko njyewe Imana yaranzigamye. Rero kubabwira ngo mujye mutekereza Imana mu buzima bwanyu, ujye umenya yuko niba waramutse ari Imana, ujye umenya ko niba wiriwe ni Imana. Nawe tekereza nk'ababa mu mujyi wa Kigali aho ndi, utambuka ubisikana n'ibinyabiziga, ugenda kuri moto, ugenda mu modoka, ariko ukabona burije, ukabona burakeye, ni imbaraga z'Imana. Umuntu yabivuga bukira bugacye, twavuga imirimo y'Imana bukira bugacye. Ndifuza rero bakunzi b'Urumuri TV yuko twajya dufata akanya tukibuka Imana, twajya dufata umwanya tukavuga Imana, twajya dufata umwanya tukibuka uburyo Imana yatugiriye neza, tugaterana twa dukorasi ngo yangiriye neza. Rero umuntu yibutse iyo mirimo y'Imana afite uburyo bwinshi bwo kwishima. Hari umuririmbyi waririmbye ngo shima umwami wo mu ijuru, ntanga icyo mushimisha. Hari abatanga ingingo zabo kugira ngo bashime Imana, hari abatanga ubutunzi bwabo kugira ngo bashime Imana, ariko Imana igitambo yishimira ni umubiri wawe. Urusengero rw'Imana ni umubiri wawe. Mbese uwo mubiri wawe ntabwo ujya uwanduza ngo bitume ishimwe rya Imana itaryakira. Benshi bangije iminwa yabo irimo ibitutsi, irimo ibinyoma, irimo amagambo aroga, irimo ibibi byinshi. Abandi bangije imibiri yabo irari ry'ubusambanyi ribuzuye, amaboko yabo kuyakoresha ibidakwiriye, n'ibindi muzi byinshi biraruye abantu muri iki gihe, kubeshya n'ibindi bisa nabyo takirirwa mvuga. Buri muntu wese bagiye yiyizi, reba niba umubiri wawe ari igitambo cyiza gishimwa n'Imana yo mu ijuru, maze nusanga atari cyo, dufatanye kugira ngo twongere tugaruke ku isoko yo gushima Imana. Njyewe navuga byinshi ku Mana. Kuba ndi umugabo nubatse urugo, hari abantu benshi byananiye babishakaga kaba kubaka ingo byaranze. Nanjye ntabwo nabyirata, ahubwo ndarata Imana kuba ndi umugabo, mfite umugore, mfite abana,
abana bakarya, abana bakanywa, abana bakambara, bukira bugacya, umwaka ugashira, imyaka igashira, ikihirika, nibyo gushima Imana. Kuba nkiri mu gakiza k'Imana, abantu benshi bajya bahirima bakabivamo. Nanjye si uko ntabivamo. Ntabwo nambaye undi mubiri wa wundi, ntabwo ndageraho umwanzi atabasha gutera ibuye. Ariko Imana ikomeza kundengera. Mfite rero byinshi byo gushima Imana, kandi nawe dufatanye gushima Imana uko bwije nuko bukeye. Reka dusabe Imana ikomeze kujya ituremera amashimwe. Mana Data twese uri mu ijuru, ufite byinshi ujya ukora ku buzima bwacu uko bwije nuko bukeye. Warandinze ndabibona, warangaburiye, wagaburiye umuryango wanjye, wagaburiye abana, mudamu, twese watugiriye neza. Ariko si twebwe gusa, hari abandi wagiriye neza badukurikiye kuri iyi kamera we, hari abo wakuye mu bitaro bari kugushima, hari abandi nabo wasimbukije inzobo zitandukanye, hari n'abandi babonye bari bagiye gutembanwa n'imivo y'isi bakava mu byizerwa byawe, ariko nabo warabarenge. Aka kanya dufashe kugira ngo dukomeze kuba mu murunga wo gushima ubwiza bwawe n'imbaraga zawe. Ndagushimiye kuri byose, kandi ndagushimiye ko ukomeza gushyigikira ibiganiro byacu kuri Muri TV, tukazajya tubonana turi guhimbaza izina ryawe. Yambaje nizeye ndashidikanya kuri Imana yacu, mu izina rya Yesu Kristo Umwami Mucunguzi wacu. Amen.